Inkweto zanjye z'amata hariya hepfo ubu sizahiye. Aravuze ngo umuntu yariye avoka cyane ngo arwara ubwinyo, ariko buri munsi nubwo mpora nzihorera ntabwo ari byiza. Nubwo ubwinyo bwaza, umuntu numvishe ari kuvuga ngo iyo ubwinyo bukuriye ugashinyika gutya, umuyaga guraza gugahuhamo ugakomeza ukarya nabirenze. Ubwo reka ngende njye kureba ko zahiye, nubwo umva zanshuguza ndapfa kuzirya nabirenze aringize baramfasha. Ariko mvuye hepfo hariya nsanga avoka zanjye nazo urase narinda buri icyo mitano hapi mani. Twebwe no mu isafuriya nubwo haba harimo uburozi bungana ute turarya. क्यों इतना तड़पाए? Mfasha weho, banguka hano, banguka, gira vuba vuba mwana, dusangire ku byo twiye. Sha mwana, bangu. Neza bite mani? Manzi ugongo sha mwari biwa mwana we, reka. Jana mani, jana mani, mani mani. Muzi ngana rimpi. Nese mani kutangiye kunywa. Sha mwana nanda kiba nako utagira nabi bagize ibiyayi binsanze hano bya Nese mani ibintu bivuye. Sha mwana, ndekera ka caki. Imeze nka yandi yanjye mani. Imeze nka yandi yanjye. Jya kureba n'imbere. Oya mani, mani turi twari ikeke, twari. Mani, ingofero ndayiguha. Nese mani shaka nayo kuyijyana. Gatwera iradi. Ariko njyewe mfite gahunda y'uko bino bintu ushobora kuba uvuye kubyiba. Ndakayaga. Amayi. Ndakayaga we. Utarisigara gufashe kandi. Oya we. None bari ibiki? Ibi biryo bishobora kuba birimo. Ariko nari bizima, ngende kuba nari bizima rwose. Ayo we. Ariko nari bizima. Hari nuko navanze data. Amayi, wariye kuri iki kandi? Wariye ibintu byinshi. Wariye ibintu byinshi. Ubundi nta kundi byagenda. Ubwo nawe ufashe uko. Oya wa mbwa we, mwana zana mwana none turi kurema ntabwo ndabyemera. Nese mani, ibintu bikwiye ko kuvugishije ukuri. Hirya vuba vuba mwana, tugenda. Sheme akagofero mani ntukajyane kure. Kuko nakijya umusaza wa hariya ruguru. Akubona impeta akubaza ahantu gakuye. Bigenze se mani? Indaka yahaga. Bigenze ute? Indaka.